Yes, ibihe byiza nanone. Reka nizere ko mumeze neza, mwe mukunda filime Inzira y'Umusaraba. Nubwo uyu munsi yatubabaje, ngira ngo ibyo twari twiteze ko biri bwakurikireho si byo byakurikiyeho. Byatugaragarije yuko iyi filime ishobora kuzagera kure, cyangwa se bari mu mikino yo kugira ngo bakomeze bikinire twebwe batatwitayeho. Ese koko nibyo? Ndakomeza kugenda mbigarukaho muri kino kiganiro. Nguhaye ikaze, tugiye kubana nawe umpe ibitekerezo byawe kugira ngo twumve uko bimeze n'uko mwebwe nk'abafana mubyakira cyangwa se uko mubifata. Njye nitwa Nsabimana Jean Bosco, nguhaye ikaze. Reka ngusabe gukanda subscribe ndetse no kuri ako gapfunsi kabanza mu gihe dukomeje kino kiganiro Inzira y'Umusaraba. Twari tuzi yuko Cyusa byanze bikunze agomba gucikanira Iribagiza. Ejo twari twakomye amashyi, twavuze ati noneho ibintu bakoze ni byiza, biratunejeje. Abenshi bari kwishima muri comment, baserebuye, ndetse n'abandi banyandikiye kuri WhatsApp bambwira ngo ejo agace k'ejo kari keza kubera ko Cyusa yari acikanye Iribagiza, kandi nibyo twese twifuzaga ko byaba. None uyu munsi batweretse scene mbi, batweretse episode mbi. Abantu mwabonye ko iyi episode ari mbi, nta cyiza kiyirimo, mubinyandikire muri comment. Ibyiza tuzaba tubivuga, ariko n'ibibi tubivuge kugira ngo Big Family TV yicare ibihindure, kuko hari ibintu bakina nawe ukabona yuko nyine ari ibintu biri aho ngaho, atari byo byakabaye bikurikiraho. Ikindi, batweretse ko nyine ngo Rugema yirukanye Iribagiza, yirukanye Cyusa akarekura Iribagiza, ariko mu bigaragara byo twabonaga Cyusa ari umusore. Njye nyiri kubibona nabonaga Cyusa agiye gukubita urushyi rwiza Rugema nk'umuntu w'umusore nyine, nawe akihagararaho. Yego, bajya bavuga ngo nawukubita sobukwe, ariko uriya nta sebukwe umurimo, ntabwo akwiriye icyubahiro nkurikije ibyo bakorera Iribagiza, nkurikije imyitwarire bafite. Njye ndumva tutavuga yuko nyine bakwiriye kuba bahabwa agaciro ku buryo Cyusa ari kumwubaha akagenda kuriya nk'umuntu w'ikigoryi uri aho ngaho. Njye rero tujye tuvuga ibyiza, ariko nibinagira ahantu bakoze amakosa tubakosore kugira ngo filime ibe nziza. None uyu munsi turi ku wa gatandatu. Ese isomo iyi episode igusigiye ni irihe? Weho wayibonye ute? Wayakiriye ute? Ese ni nziza cyangwa wabonye ari mbi, ari ibintu biri aho ngaho? Ibi ngibi rero, uko bakomeza kugenda bakina ibintu bidakurura abantu, bituma n'abayireba bagenda bagabanuka, baba bakeya, kuko mu minsi yashize nagiye nkurikirana episode ziherukaho, nagereranyije episode 5, mbona izatambutse zarebwaga n'400,000, ariko ubu ngubu ni 300,000, aho ngaho nyine ntabwo biharenza, kandi mbere byarirukaga ku buryo byasatiraga kuzuza mu 500,000 bitewe n'uko filime yari nziza. None ubu ngubu uwayirebaga wese yabonye ibyo yashakaga bitari kuba, akareba ibice 10 akabona nta kintu bimusigiye, ako kanya ahita arekera aho kuyireba. Nko muri iki cyumweru episode zose 6 tubonye, ni ikihe kintu batugaragarije cyangwa cyakemutse? Nk'amwe abantu muyireba, ni ikihe kintu badukemuriye muri iki cyumweru cyose muri episode 6 zirangiye? Ibyo byose rero turakomeza kugenda tubigarukaho, tunareba icyakorwa kugira ngo filime irusheho kuba nziza, iryohere abayireba. Ntabwo ndi kuvuga ngo wenda tureke kuyireba, dukomeze tuyirebe, kuko igihe kizagera ibyo bakinaga nyine ibitari byiza babigire byiza kugira ngo turusheho gukomeza kuyireba. Ariko icyo nabisabira ni uko bageraho bakaturasira ku ntego, Iribagiza akabana na Cyusa, ibintu bikava mu nzira. Nibyo ngiye numva byanezeza. Weho urabyumva ute? Andika muri comment none aha ngaha ukurikije ibice 6 warebye kuva ku wa mbere kugeza kuri uyu wa gatandatu. Urabyumva ute weho? Wabonye byaragushimishije? Ese ni ikihe kintu cyabayeho kidasanzwe muri izi episode zitambutse zose? Twari tuzi yuko Iribagiza ajyanye na Cyusa bagiye kubana, ariko ndagira ngo noneho ndebe mood babasizemo, cyane ko iyi episode idateye amatsiko rwose. Ntabwo twareka kubivuga, ni amatsiko menshi iteye ngo tumenye ngo hazakurikiraho iki. Kuva Iribagiza bamusubijeyo, twabonye yuko nta n'indi nzira ihari ishobora kuzakura hariya hantu Iribagiza. Dutegereje kubona ibyo bazakina nyine kubera ko twayitangiye. Ariko se mwebwe, njye ni ku giti cyanjye, ubwo ndi kuvuga ku giti cyanjye, mwebwe murabyumva gute? Murumva hakorwa iki? Ni iki cyakorwa kugira ngo filime Inzira y'Umusaraba irusheho guhinduka nziza? Mubinyandikire muri comment kugira ngo tugende duhanahana ibitekerezo. Ejo twari twishimye tubona ibintu bigeze kuri finale, none birongeye bisubiye inyuma, biratangiye. Niko bihora, niko bikunda kugenda. Big Family rero, nimba muri kumva kino kiganiro, ngiye icyo nabasaba ni uko mwakurikiza uburyo. filime yanditse, ariko munibuka abari kuyireba ibyaturyohera, mukandika nyine ibyaryohera abafana banyu. Ndumva aribyo byiza byadushimisha kandi bikadufasha twese muri rusange. Rero nimba wakurikiranye kino kiganiro neza, reka ngusabe gukanda subscribe ndetse na like kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza. Ibitekerezo byawe ndakomeza kubyakira muri comment. Bye bye, ugire umunsi mwiza.